Shalom shalom, ndabaramukije mwese. Yesu nashimwe kandi Yesu nahimbazwe. Karibu kuri Women in God's Ministry ndetse no mu ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Uyu munsi nzanye ijambo ry'Imana turi busange muri Zaburi. Ariko mbere ko dusoma aho hantu kandi dusoma ayo magambo, reka tubanze dusenge. Mana, ndagushimiye, ndaguhimbaje. Tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe, tugushimiye uburinzi bwawe, tugushimiye uyu mwanya n'aha hantu ko twemereye Uwiteka Nyiringabo Imana ngo tubikoreshe tuvuge izina ryawe, nuhabwe icyubahiro. Washimiye ko bwa buri umwe wese rero uri kurebera ijambo, numuhe umugisha kandi umushyigikire mu byo ari gukora byiza. Urakoze Uwiteka, mbisabye nciye bugufi, ni mu izina rya Yesu, amen amen. Ijambo tujye kurisanga muri Zaburi igice cya mbere, turasoma umurongo wa mbere dusoreze ku murongo wa 6, kandi turasoma na Zaburi ya 26. Izi Zaburi uko ari ebyiri ni zimwe muri Zaburi zishobora kugufasha uramutse ugize ubuntu bw'Imana bwo kuzifata mu mutwe. Aya magambo ukaba wayafata mu mutwe. Ni zimwe muri Zaburi zishobora kugufasha mu gihe waba uri kurwana n'ibitero biri spirituel, ibitero by'imyuka mibi, ibitero by'abarozi ndetse n'ibindi bitero by'ubundi buryo bwose. Igihe waba ugize nk'inzozi cyangwa se iyerekwa ribi ririmo kwatakwa n'imyuka mibi, guterwa n'imyuka mibi, uramutse ukangutse, izi ni zimwe muri Zaburi nziza cyangwa se amagambo meza ushobora guhita wifashisha byihuse, ugahita uhatangira gusenga uhangana n'iyo myuka mibi, watura amagambo y'ubutsinzi ku buzima bwawe kandi uburizamo amagambo yabyo kuri wowe. Reka rero twihute tuzisome. Zaburi ya mbere iravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Amen. Aya magambo ushobora kuyifashisha bwa mbere watura, ubwira ubwo bwami bw'umwijima bwari buguteye yuko uhirwa, kuko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ukabwaturira ukavuga cyane ko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare muri izo nzira z'abanyabyaha, ntiyicane n'abakobanyi. Hahirwa umuntu wibwira amategeko y'Uwiteka, warangiza ugahindukirana ubwami bw'umwijima ukabwira uti ariko ababi ntibamera batyo. Ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Ukabibwira uti nubwo nzi neza ko aka kanya muri kundwanya, aka kanya muri kubabaza ubuzima bwanjye, ariko nzi neza ko igihe kizagera mukamera nk'umurama utumurwa, cyane cyane mu gihe uri kwatakwa n'imbaraga z'abarozi. Aya magambo ni meza, arimo ubutsinzi, arimo ubutware, kuko iteka iyo birimo kudutera, ntago iyo dukangutse biba bise bigenda bikiri hafi aho, kandi kuko ari umwuka, natwe iri jambo ni umwuka. Iyo tuvuga ntago uba urireba, ntago wamenya ngo amagambo mvuze afite ibara risa gute. Niyo mpamvu iyo uvuze mu mwuka ukavuga ati ndabizi neza ko ababi mutazamera gutyo, ntabwo muzamera nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi nk'uko ijambo ry'Imana ryambwiye. Ukabibwira uti ababi muzamera nk'umurama utumurwa. Uyu munsi urimo urandwanya, ariko hari igihe ahawe hazaba hatakibukwa, hari igihe uzaba utakimfiteho ububasha ndetse n'ubutware. Ukabyaturira aya magambo, uzongera wumve usubiyemo imbaraga mu bugingo, kandi wumve usubiranye ibyiringiro, kandi wongere wumve ufite icyizere kuko intsinzi ari iya Yesu. Wumve nawe wongeye gukomera. Reka twongereho rero na Zaburi ya 23. Nayo ni imwe muri Zaburi nkunda cyane mu gihe ubuzima bwawe cyangwa se umutima wawe wahungabanye, utangiye kwibaza ku bintu byinshi. Iyi Zaburi uzayisome igucengere, uyikunde, uyigire inshuti yawe. ni imwe muri Zaburi ziturisha umutima mu gihe umutima wari uhagaze. Iravuga ngo rero Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina bye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo
untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen. Iyi nayo ni zaburi nziza, nk'uko muyumvishije ayo magambo, harimo naho ugeraho ukavuga ati kabone nubwo naba ndi kunyura mu gicucu cy'urupfu, mu gicucu cy'urupfu cyaba no mu gicucu cy'ibibazo byinshi, ibigeragezo byinshi, no muri ibyo bigeragezo ujye ubyatura ubibwire ko ugifite ibyiringiro. Ibikurwanya n'ibikugerageza bimenye yuko umutima wawe utacogoye, bimenye neza yuko nubwo byagukubise bikibwira yuko upfuye, ariko bimenye neza ko muri we hakirimo akantu ko gutera kavuga ijambo ry'Imana, kandi ko gutera kiringiye Imana, kuko iryo jambo riratubwiye ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Ubyaturire, waturire iyo myuka mibi iri kukurwanya, waturire ibiguhiga, waturire ibigeragezo biri kugutera, ugira ati kabone naho ndi kunyura muri ibi ngibi, ariko nzi ko Uwiteka ari kumwe nanjye. Haleluya. Bakunzi b'ijambo ry'Imana rero, ngizi zaburi ebyiri umwuka w'Imana yanyobeyeho kugira ngo mbabwire, wowe uri guca muri izi ntambara, wowe uri kurwana n'ibitero by'imyuka mibi, wowe uri kurwana n'abarozi, reka tubivugishe ukuri kuko nabo babaho. Turi muri Afurika, turabizi, ni ibintu muzi, niyo mpamvu iyi myuka mibi ijya idutera. Rero wowe uri guhura n'ibi bitero, ngizi zaburi ukwiriye gufata mu mutwe ndetse no kuzisengeramo cyane, zigasubiza intege mu bugingo bwawe, kandi zigasubiza kongera kwizera Imana no kuyiringira, kandi zikanesha ubwami bw'umwijima ku buzima bwawe. Imana iguha umugisha rero kubwo kureba iri jambo, kandi Imana iguha umugisha kubwo kumva hari icyo wize. Niba wumva hari icyo wize kandi hari icyo ufashijwe, iri jambo ry'Imana urisangize n'undi, uryohereze inshuti zawe kugira ngo nazo zigire icyo ziga. Imana ibahe umugisha mwese. Ndabakunda rero, reka dusenge. Mana yacu, ndagushimiye, ndaguhimbaje, ushimiye kubw'ijambo ryawe. Uwiteka, nkushimiye ko uyu murimo ari uwawe, ni wowe wikorera, kandi Uwiteka naho yaba umwe cyangwa babiri, ndagushimiye ko uba uzi neza uri kubwira ndetse n'uvugana nawe, izina ryawe nirihimbazwe. Ngaho rero Uwiteka, njyewe ndasoje, ariko wowe ntusoze gukora imirimo n'ibitangaza ku bantu bawe, kandi umwuka wawe wera ntaceceke ku buzima bwacu, ahubwo akomeze kuvugana natwe acishije mu buryo bwinshi butandukanye. Tuguhaye icyubahiro rero n'amashimwe n'ibyawe ibihe byose, kandi uburinzi bwawe bukomeze kuba kuri twe, mu izina rya Yesu mbisabye nizeye. Amen. Tuzabonana ubutaha. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda. Shalom.